RedBlue JD. Nubwo abantu bose ahanini imyitwarire yabo igaragarizwa mu buryo babana n'abandi uko babasha kubitaho mu gihe bagize ibyago ndetse n'ibindi nk'ibyo nyamara ariko abahanga mu by'imitekerereze bo batwereka yuko umuntu ashobora kugaragaza uwo ari we binyuze mu bindi bice by'ubuzima tudakunze gutekereza namba harimo nk'uburyo useka uburyo wicara uko uryama ukuvuga ukugenda ndetse n'ibindi byinshi nk'ibyo ngibyo bigushingiyeho ariko kandi rwose udakunze guha agaciro mu buzima Iyi myitwarire rero tudakunze kwitaho cyane ikizwi neza kandi cyanakorewe ubushakashatsi ndetse bugashyirwa hanze n'ikinyamakuru Bright Side nibyo tugiye kurebera hamwe bimwe muri byo aho basha kubisobanukirwa none se ntujye usura umuntu hanyuma uburyo wicaye ukabibona rwose ko butandukanye n'ubwa runaka none se waruzi yuko uburyo wicara ndetse no kuryama ari ibintu bigaragaza imico yawe kimwe nuko wimva kuri uwo muntu na muntu mucuti zawuzi ukunda guseka cyane gatembagara kimwe naho nduseka yitonze cyane reka muri kino kiganiro tuganire ku mico yawe bitewe n'uburyo ujya wicara hamwe n'imico yawe bitewe n'uburyo uryama ndetse kandi mu mpera zacyo turi bunazi kurebera mu miterere yawe bitewe n'uburyo ukunze guseka cyangwa se uburyo bukuranga cyane mu nseko yawe mbere gutangira kino kiganiro nk'ibisanzwe nakubitse ko turi kumwe na Eric Tech akaba ari ahantu ushobora gukura igikoresho icyo ari cyo cyose kiza cy'ikoranabuhanga gifite ubuziranenge kandi ku giciro cyiza cyane wabahamagara kuri izo nimero cyangwa se nanone ukamusanga akorera agati n'isoko na station bya Kimisagara kimwe no munyubako yo kwa rubangura hagataho ngaho kandi niba nawe wifuza yuko ibikorwa byawe byagera ku banyarwanda nta kindi na kimwe usabwa biroroshye cyane waduhamagara kuri izo nimero ubundi tukakurangira ukaza rwose tugakorana ibikorwa byawe bikaba byagera kure cyane iki kiganiro ukaba ugiye kukigezwaho ndangi abayo Yvette Sandrine Reka muri bino bice bitatu rero biranga umuntu bitewe n'uburyo bikoramo ari byo guseka uko wicara ndetse no kuryama duhere ku bintu byerekeranye n'uburyo wicara cyane cyane iyo wagiye nko gusura abantu uburyo bwa mbere urimo kureba buragaragaza ishusho y'umuntu wicaye atuje kandi adasahinda umuntu uza kugusura yarangiza akicara muri buno buryo bigaragaza yuko ari umuntu ukeye wambara neza cyane kandi akaba ari umuntu ufungutse muri we n'umuntu rero uzasanga utamwakiriza ikindi kintu cyo kunywa cyemere wenda uretse icyayi ikawa cyangwa se kandi kaji kamize neza cyane uyu muntu kandi uzasanga yigumira kwicara tuje kugeza yitahiye ndetse ibyo ngibyo bindi ari bufatiye bitabonetse rwose arakwihorera nta kibazo n'umujyanama mwiza akaba umuntu mushobora kuganira ku ngingo zikomeye kandi akakungura inama nzima bitewe n'uburyo abayitaye ku buryo umeze ndetse n'uburyo ari umuntu utuje cyane bene bano bantu nabwo bakunda ibintu bisahinda cyangwa se biguruka abashaka ko ibintu byose bigenda ku murongo kandi n'umuntu mwiza ikindi w'umusirimu ushatse wavuga yuko ari class nk'uko dukunze kubivuga umuntu no gusura yarangiza akicara gutya urabona ifoto igaragaza umuntu ufunguye umunwa usa n'uri kuvuga ariko kandi afatanyije amaguru umuntu uzagusura warangiza ukabona yitwara gutya ni umuntu ugira amarangamutima cyane akunda ubuzima cyane ku buryo bituma n'abandi bose bifuza kumubona iruhande rwabo gusa ariko uyu muntu ngo bishobora kumugora cyane guhagarika kuvuga ndetse kubera amarangamutima bafite akabahorana inkuru zidashobora kurangira nubwo bene bano bantu rero bagira umutima mwiza cyane ni n'abantu bakunze kwihugiraho cyane ndetse no kwivuga bitangaje ku buryo inkuru zose baba baganira akenshi ari inkuru z'ibintu bibareba ibingibi rero bikaba bituma uwo yasuye amwakiriza ibiryo cyangwa se ibindi binyobwa byinshi kugira ngo abashe kubona umutuzo mu gihe abihugiyeho atarimo kuvuga cyane uyu muntu wa gatatu rero urabona umuntu wicaye inkuru gutekereza cyane aho yitonze mu buryo bwe ariko kandi ukanabona yuko ari umuntu wisanzuye uyu nguyu rero ni umuntu mu buzima bwe y'amahoro cyane agakunda kurya ibiryo byiza kandi bifitiye akamaro ubuzima aba ari umuntu uzavuga yabanje gutekereza icyo agiye kuvuga kandi akaba ari umuntu uza gutega amatwi cyane bene uyu muntu wicara yitonze aba yiteguye kumva umuntu yagiye gusura yaba ari kuvuga ibintu bizima cyangwa se ari kuvuga ibintu bisanzwe nk'umuntu baje gusura ni umuntu utuje cyane kandi nawe akaba ari umuntu uvuga ibintu byose yabanje gutekereza uyu muntu wa kane rero urabona ishusho igaragaza umuntu wicaye hejuru y'intebe ubona yuko yisanzuye cyane bene uyu muntu mwese muzi yuko yicara mu buryo bidasanzwe yabasuye cyangwa se iyo muri kumwe aba ari umuntu ugira umutima mwiza cyane bigaragaza yuko akunda kwiganza mu byo akorana n'abandi kandi ko ari umuntu w'umunyembaraga cyane akunda ko abantu bose bamwumva kandi bakamuha agaciro aho ikintu cya mbere yanga ari umuntu utazi kumwumva cyangwa se kumwitaho yanga umuntu utazi kumuha umwanya akaba yishimira umuntu wese ushobora kumutega amatwi yarangiza akamubwira inkuru kandi akaba ari umuntu mwese mwishimira iyo ari hafi yanyu
Ino foto ya gatanu rero iragaragaza umuntu uryamye uko abonye mu ntebe. Anga rero bikabigaragaza yuko urukweto rumwe rwatakaye ari kurundakirwambaye, bikabigaragaza yuko ari umuntu udasanzwe ku buryo abandi bantu batangazwa ari imyitwarire ye. Aho uyu muntu akunda kuba nanutse kubera yuko adakunze kubona umwanya wo kurya bitewe nuko kenshi aba yibereye muri ako kavuyo. Iyi ndirimbo ijemo niwe muntu ushobora kubyina mbere y'abandi. Iyo ibiryo bihiye abashobora gufata isani yirukanga akahita ajya kwarura kandi wenda atanashonje. Uyu muntu kandi iyo agize abandi bantu bamuhamagara abashobora no gutata basezeye kubera yuko kuri we nta kintu na kimwe kiri sereye gishobora kuba mu buzima cyangwa se nanone cyamubuza kwisanzura no gukora ibintu byose uko abitekereza. Imyitwarire ye ituma ababyeyi benshi bamukunda kubera yuko ari umuntu uba wisanzuye ku rwego rwo hejuru. Nawe yatekereza ibintu byinshi ndetse uyu muntu nta n'amatiko agira, ibintu byose kuri we biba ari ibintu biri ku murongo. Uburyo bwa gatandatu bwo rero bukaba bugaragaza umuntu usa n'uri mu buzima bwo kwinezeza. Bene uyu muntu ukunda kwicara gutya iyo yagusuye bikaba bigaragaza yuko ari umuntu uzi gusabana, akaba ari inshuti nziza cyane kandi akaba kwizera kubwo gusinzira mu nzu yawe. Ni umuntu ukunda ibiganiro birebire kandi akaba yita kuri buri jambo ryose umubwiye, aho yanga cyane kuba wamubeshya kubera yuko buri kimwe aba yakitayo kandi yagisesenguye. Ibi ngibi rero bikaba bituma ariyo mpamvu asura abantu kugira ngo bagume baganire. Iyo yagusuye aba yarabiteguye igihe gihagije ndetse abashobora no kuzamara igihe kinini aho yamara nk'ukwezi cyangwa se amezi abiri. Ntabwo ari umuntu utungurana mbere y'uko agusura cyangwa se mbere y'uko azagera iwawe, rwose arabanza akakumenyesha warangiza ukamubwira igihe uzaba ufite umwanya akaba aribwo azakugeraho. Uyu muntu wa karindwi rero urabona yuko ari umuntu usa n'uwihishe, mbese ubona yuko yabangamiwe n'ahantu ari. Abantu bameze gutya rero bakaba bahagarariye abantu bose bagira isoni, biyumva nk'ababangamiwe iyo bari ahantu hari abandi bantu bagize itsinda runaka. Uyu muntu rero akaba agerageza kuguma guhugira mu byo arya cyangwa se mu byo anywa, ubundi akaguma gukoresha umutwe gusa atekereza. Ashobora no kureba muri telefone ye cyangwa se akajya aseka gusa ibyo murimo kuvuga kugeza avuye aho ngaho, rwose nta kindi gitekerezo cyangwa se irindi jambo yavuze. Iyo abantu batamuzi bashobora kugira ngo acane amazi cyangwa se arasuzugura, ariko buriya ni kuri abateye yanga gutanga ibitekerezo ku bintu byari byo byose, nabwo bayifuza kuba yagira ibintu byinshi ababwira. Ikindi kandi uvanyemo nibyo ngibyo kuba ari aho ngaho ni kubwa impamvu ikomeye, nabwo ari umuntu wapanze kuza kugusura ahubwo hari ikintu cyabaye gishobora kuba cyabiteye. Uyu muntu wa munani rero urabona ishusho igaragaza umuntu usa n'ureba nabi cyane, afashe inkota hejuru y'umwana umukinira iruhande. Umuntu ugusura ukabona afite umutima mubi cyangwa se ukabona nabwo afite isura yishimye, nabwo gukunda namba ahubwo rwose n'uburyarya abashobora kukugambanira ndetse niba warateye imbere ibyo ngibyo rwose nabwo bimunyuze kuyibona. Urabona ko yijimye mu maso cyane kandi narubwo ari ibintu yishimiye. Ikindi kandi ugomba kuzirikana niba uyu muntu agusura rwose kubona nabwo yishimye mu maso, uyu nguyu ni inshuti mbi cyane wahisemo ushobora kuzicuza nyuma. Hari byinshi abakurikiye arimo nko kuba nta rukundo ahubwo ko abuze ikindi akora, wenda nka filime yarebaga cyangwa se ibindi yakoraga byari bimugije birangiye, ashobora kubaje nko kugufatira ikiruhuko kubera ko nyine nta kindi afite cyo gukora. Ikindi kandi kuba yumvise yuko hari ikintu gishya bashyize mu nzu yawe akaba ashobora kuza aje kukireba, n'ibindi ngibyo ngibyo bitandukanye ariko rwose bitagendeye namba ku rukundo. Iyo shusho ya cyenda ikaba igaragaza umuntu usa n'uboshye unafunze umunwa. Ntabwo bisobanuye yuko iyo agusuye azaboshye cyangwa usaze yafunze umunwa, ahubwo bigaragaza wa muntu ugusura warangiza ukumva abuze icyo ukora kugira ngo uhagarike amagambo barimo kuvuga. Uyu nguyu rero ni umuntu ukunda gusura abantu ariko kandi agakunda no gutanga amakuru cyane, ndetse kenshi akaba anakunda gusura abantu kugira ngo abone uko ababwira uko yiyumva cyangwa se uko amerewe. Uyu muntu rero kubera yuko biba bigoye cyane kumuhagarika igihe yatangiye kuvuga, bituma abo yasuye bose bashaka ingamba zikomeye zo gutuma aceceka cyangwa se zo gutuma atanga ibitekerezo bikeya. Niyo mpamvu rero nubona asa n'uziritse mu ishusho, niyo mpamvu rero mubona asa n'uziritse hano mu ishusho, aho bigaragaza izo ngamba zikakaye zo gutuma aceceka cyangwa se akavuga amagambo makeya cyane. Iyi foto ya cumi ni ifoto igaragaza intebe iriho ubusa, aho iyi foto rero ihagarariye umuntu udakunda gusura abandi. Uyu muntu yigira nk'aho yihagije agakunda kubwira abantu ibyazi nk'ukuri kandi akaba umuntu ukunze kumara igihe kinini cyane ataboneka atari uko yanze inshuti ze, ahubwo nyine akaba wa muntu bigoranye cyane kuba wabona. Nabwo ari umuntu ukunda gusabana, ibintu byose kuri we aba yumva rwose yatuza cyangwa se nanone yabyikorana, akazagaragara gusa ku mpamvu zumvikana kandi ku mpamvu zimugoye cyane. Birashoboka yuko wabuze imyitwarire yawe yose bagenzi bawe ukaba utaruzi icyo bisobanuye cyangwa se wabyirengagiza gubizi. Ni gero cyo guhinduka cyangwa se gukomerezaho ngaho bitewe n'uko uhagaze. Mu kanya gatoya rero reka tuze none turebere hamwe imyitwarire yawe cyangwa se imico yawe bitewe n'uburyo uryama. Dr. Joseph Messinger, umushakashatsi mu by'imibereho y'abantu by'umwihariko ariko ibijyanye n'imvugo z'umubiri
Mu bushakashatsi yakoze yasanze uburyo umuntu aryamamo yasinziriye bugaragaza byinshi cyane ku miterere y'ubuzima bwe. Imwe muri imyitwarire rero ikaba ari uburyo umuntu aryamamo aho bishobora kugaragariza abo babana ibyo atekereza cyangwa se n'imiterere muri rusange. Muri aka kanya noneho reka tukubwire imwe muri buno buryo umuntu aryamamo ndetse n'icyo bishatse gusobanura ku miterere y'uwo muntu. Icya mbere ni uyu muntu uryamira urubavu. Ubundi umuntu uryamira urubavu aba ari umuntu ukunda gutekereza buri kintu cyose kandi akaba ashaka impinduka ndetse no gutera imbere uko bwije n'uko bukeye. Gusa ariko nanone buryo waryamira urubavu rw'iburyo ndetse n'urw'ibumoso ntabwo bijya bihura. Iyo waryamira urubavu rw'ibumoso biba bigaragaza yuko muri icyo gihe mutwa uhuze cyane, hakaba hari ikintu ukeneye guhindura byanze bikunze. Nabwo ugisinzira neza kubera ibyo bintu wimva nk'umuntu ushaka guhindura kandi kuri wowe urumva yuko ari ibibazo bikeneye guhinduka byanze bikunze. Naho rero iyo waryamira urubavu rw'iburyo ubusa n'unyuzwe n'imbaraga urimo gukoresha muri icyo gihe, aho ubusa n'uri kwihemba amwe no kwishimira iterambere umaze gutera. Kuryama ugaramye rero ni uburyo bugaragaza yuko ufite ubwonko bukora neza kandi bigendanye n'uko ubyifuza. Bigaragaza kandi yuko ibitekerezo byawe byihuta muri wowe, aho ufite ubwonko butekereza kure. Gusa ariko nabwo kuryama ugaramye bikaba bigenda bitandukana. Iyo uryamye ugaramye usobekeranyije amaguru ariko ukuguru kw'imoso kugeretse kuko iburyo, biba bivuze yuko ufite icyizere cy'imbere hazaza kandi kutihebye ko wizeye yuko ibintu byose bizagenda neza mu buzima. Ni mu gihe rero iyo ushyize ukuguru kw'iburyo hejuru yuko ibumoso, byo bishatse kuvuga yuko ukeneye kwiyongerera icyizere. Kuryama noneho wiseguye ikiganza. Iyo wiseguye ikiganza ku itama ry'iburyo biba bitandukanye n'uwiseguye ikiganza ku itama ry'ibumoso. Ku itama ry'ibumoso biba bishatse kuvuga yuko ukeneye kwitabwaho ndetse no kugaragarizwa urukundo, ndetse ko muri wowe arimo icyifuzo cyo kuvuga ngo icyama umuntu yishimiye akamubira nkomeje. Ku itama ry'iburyo byo rero bikaba bigaragaza yuko uri umuntu ugira ingufu cyane ndetse kudashobora gupfa gucibwa intege n'ibyo ubona bya buri munsi mu buzima. Kuryama ugaramye noneho ariko kandi amaboko arikunda. Kuryama muri ubu buryo byo bigaragaza yuko uri umuntu ugira ibitekerezo byagutse ndetse kuri umuntu ushaka guhora n'impinduka mu buzima. Uhorana imbaraga zo gukora ndetse no kumva aho urutera imbere. Kuryama ugaramye wiseguye amaboko asobekeranyije, ibi ngibi byo bikaba bigaragaza yuko muri wowe hari ibintu byinshi cyane ushobora kuba utizeye nubwo nyamara ukora cyane. Bigaragaza ariko kandi ko ushaka kongera ubushishozi n'ubwitonzi mu byo ukora by'umwihariko muri icyo gihe. Kuryama wubitsinda nabyo bisobanura yuko ufite ibitekerezo byinshi cyane bikurwanira mu mutima buri munsi. Aho ibi ngibi rero binakunze kugaragara cyane ku ngimbi ndetse n'abangavu batabasha kugenga amarangamutima yabo. Ku muntu mukuru rero ibi ngibi bigaragaza yuko akoresha ingufu nyinshi cyane ngo ahishe umubabaro we cyangwa se nanone n'ibyishimo bikabije byabiri mu mutima we. Mu kanya gatoya tunagana ku musozo w'ikiganiro cyacu, reka tuze turebere hamwe imyitwarire yawe bitewe n'uburyo useka cyangwa se inseko ikunze kukugaragaza mu buzima bwawe. Ubina abahanga benshi bahurijeho nuko guseka ari umuti mwiza cyane ndetse n'iyo ufite ikibazo guseka bikaba ari intambwe ishobora kugufasha kugisohoka mu bitagoranye. Nubwo guseka kenshi rero bikorwa iyo umuntu yishimye, ariko burya umuntu akaba ashobora no guseka kandi ababaye cyangwa se yifuza guhisha amarangamutima. Hakoreshejwe rero siyanse bikaba byaragaragaje uburyo abantu bashobora kugaragaza byinshi byerekeranye n'uko bateye ndetse n'ibyo bakunze gukora cyangwa se babanga mu buzima bwabo bijyanye n'inseko zabo. Ikindi kandi burya mu gihe cyose wasekeye umuntu cyangwa se wamumwenyuriye bikaba bituma ukundwa, abantu bakakwiyumvamo byoroshye cyane ugereranyije na wa muntu utigeze useka namba. Uko tubikora rero nabyo bikaba bifite igisobanuro kinini ku buzima bwacu, aho muri aka kanya noneho ari nabyo tugiye kurebera mwe mu buryo burambuye. Reka duhere kuri inseko ya mbere, aho umuntu aseka byoroheje cyane ubona yuko atari ibintu yahaye agaciro. Aho ari inseko rero igaragaza nko kubana n'abantu cyangwa se kubisanzuraho. Abantu bakunze guseka gutya rero nabona badashaka gusohora inseko yabo muri bo, aho bimvisha yuko kudaseka cyane ari umuco, bityo bikabasaba kwitonda cyane. Abantu bakunze guseka muri buno buryo bakunze kuba ari indyarya. Inseko nk'iyo ngiyo yabo ikaba isekwa nko mu gihe umuntu wamajije uruhande arimo yarangiza kwisetsa ariko yanga kurutangaza. Abantu nk'aba ngaba rero baba badashaka kuvuga menshi mu buzima bwabo, aho guseka nk'uko nguko babikora berekana yuko bacibi n'amazi gusa ariko batanabirimo cyane. Inseko rero buri muntu wese akaba agira uburyo butandukanye yisekamo mu gihe adashaka kwiteranya. Ni inseko yo kugukura nk'ahantu waba uri ariko kandi ukabikora rwose watuje udashaka kugira ikintu cyinshi uvuga. Inseko ya kabiri tugiye kurebera hamwe ni abantu baseka bagatembagara. Aba ngaba nibo bantu bakunda guseka ku buryo umuntu wese yumvitse ko yabo ahantu hose yabari. N'abantu badakunda kwifata mu buzima bwabo, ikintu cyose iyo kimusekeje atitaye ku hantu yabari araturika agaseka kandi akanatembagara.
ibintu byose rero iba byoroshye cyane imbere yabo, nta kintu na kimwe gikomeye mu buzima bwabo, babumva ibintu byose bigenda neza ndetse n'amatiku na makeya baba bashaka cyangwa se bifuza mu buzima. Abangaba ariko nabo nubwo akunze guseka gutya, nabwo yifuza yuko umuntu yabinjirira mu buzima, ibintu bashatse kukubwira nibyo bakora ndetse nibyo batashatse kukubwira, nabwo yifuza yuko ajya kubicukura ngo bashe kubimenya. Abantu baseka kuri nshuro ya gatatu n'abantu baseka buri kintu cyose, aho batagira inguni yihari ishobora gutuma baseka kubera yuko babona buri kintu cyose ku isi n'impamvu yo kubaho ibyishimo. N'abantu rero batita kuvuga ngo muri hehe, ngo wende umwana wararwaye cyangwa se umwana afite ikibazo, abangaba rwose ikintu cyose mu buzima bwabo baragiseka kandi bakagiseka bishimye. Abantu bateye batya nubwo yabavuye gushyingura cyangwa se gukora ikindi kintu cyari cyo cyose ku isi kibabaje, yifitemo impano yo kumva yuko ku isi ibintu byose ari gutyo byabaye, kandi rwose yuko buri kintu cyose ku isi gitanga impamvu y'ibyishimo. N'abamararungu cyane aho buri muntu wese aba yumva yasohokana n'uwo muntu useka muri ubwo buryo, dore ko ari umuntu ubushimishije cyane. Ikindi kandi gitangaje kitana kwirengagizwa kuri bano bantu nuko hari igihe aba ari umuntu ugira isoni bikabije, maze akiyumvisha yuko guseka gutya ari byo bintu byonyine bishobora kumukura mu isoni. Abantu bakare tugiye kurebera hamwe noneho, ni abantu bafite impano yo kubona ikintu gisekeje muri buri nguni z'ubuzima, akaba ari abantu bakunze kumva imbogo kurusha abandi nuko dukunze kubyita. Muri abantu benshi murimo muragenda hanyuma mugenzi wanyu araguye, umwe muri mwe ataranabaza uko mugenzi wameze ahiseseka kandi aratembagara. Niba urumwe mu bantu bateye gutya, urumwe muri abantu tugiye kukubwira. Urumwe mu bantu rero bazi gukurikirana buri kantu kose, kandi ukaba uri umuntu ukunze kumva imbogo cyane kubera ko ikintu cyose kibonamo ibitwenge. Bene bano bantu rero bagira igikundiro kubera ko bazi kugendana n'ubuzima bwose ndetse nta kintu na kimwe cyatuma batishimira ubuzima. Nibo bantu batanga abantu bose guseka, kandi kubera ikintu cyose kiba cyabasekeje bakanarangiza guseka nyuma y'abandi. Ibintu byose ku isi kuri bo haba harimo ikintu gisekeje, nawe waba ukireba telefoni yawe nawe akabara gusetse, mbese buri kintu cyose arakireba kandi akakibonamo impamvu yo guseka. Abantu nk'abangaba rero iyo batitonze bashobora kugaragara nk'abantu birata kubera yuko ashobora no kukureba akaba yagusekera uko wavutse, ariko mu by'ukuri nta wundi mutima mubi rwose ushobora kubimuteye. Uyu muntu wa gatanu noneho ni abantu baseka bagashaka guhera umwuka kubera gutembagara. Kubera uburyo arimo guseka ushobora no gutekereza yuko ari buze gupfa kubera uburyo aba yaheze umwuka, kandi byamugoye cyane kureka guseka. No mu buzima busanzwe abantu bose bakunda abantu baseka gutya kubera yuko naho batari umuntu wese ashobora kubakumbura cyane yumva yuko hari icyabuze. Uyu muntu wa gatandatu noneho ni abantu baseka baringaniye badasakuza cyane cyangwa se ngo baseke gahoro. Niba abantu bahora baryohewe n'ubuzima bakaba ari abantu bagira amarangamutima ndetse bakagira umutima mwiza cyane, bakunda yuko ibintu byose bigenda mu buryo kandi babifuza yuko ibintu byabo bigenda gahoro, nabwo yifuza ibintu biguruka cyane. Bahorana isura ikeye cyane ku buryo utapfa kubona rwose yarakaye. Ni abantu baba bazi kubana neza n'abandi, akaba ari umuntu ugusekera mu gihe cyose akikubona ku buryo kumwisanzuraho nawe ubyibonera yuko ari ikintu cyoroheje cyane. Hari n'igihe abantu ba hafi ye bibarenga maze bakamubaza bati ni ukubera icyo ukunze guhoruseka watubwiye ibanga. Nyamara uyu nguyu we umutima we nta kindi ni uko ari umutima utuje kandi akaba ari umutima ukeye. Umuntu nk'uyu nguyu kumubona yarakaye bikaba ari ibintu bibabaza benshi cyane kubera ukuntu ari umuntu uhorana isura ikeye. Abantu ba karindwi tugiye kukubwira ni abantu bigoranye cyane kuba wabasetsa cyangwa se nanone ukaba wabereka yuko wishimye. Nk'uko twabibonye hari abantu baseka buri kintu cyose mu buzima bwabo kandi batanitaye ku bindi bibazo by'ubuzima. Abangabo rero noneho ni ibitangaza, ni abantu batajya bapfa gusekana mba aho ikintu cyose mu buzima bwabo ari ikintu babanza kwitondera cyane. Hari igihe muvuga ikintu abantu bose bagaseka ariko we wamureba rwose ukabona ntabwo arimo gusekana mba, aba ari umuntu uri aho ngaho atarimo kureba nabi ariko kandi atanasetse nk'uko abandi bose baba basetse. Hari n'igihe kubera uburyo ateye nabyo bikunze gusetsa abandi bibaza uburyo ikintu cyasekeje abandi wari ikintu yafashe nk'ikintu gisanzwe, aho ino miterere ye rero ikunze gutangaza abantu benshi bamuba hafi cyangwa se basanzwe bamuzi. Bene bano bantu bateye bashya rero mu buryo butangaje ikintu utatekerezaga yuko cyasesa abandi we kiramusetsa kikamutembagaza ku buryo abantu bose bahindukira bagasetswa n'uburyo nanone asekejwe n'ikintu kandi nyamara we kitabasekeje. Ni umuntu rero ufite kamere yihariye, ariko kandi bano bantu bakaba banakunze kuba abayobozi kandi bakaba banyamwigendaho cyane. Bano bantu dusanze ku mwanya wa munani ni abantu bapfa guseka ibyo babonye byose aho batagira amarangamutima na mba, dore ko rwose baseka ariko kandi uri umuntu uzi kwitegereza ukabona yuko rwose ari ibintu bitavuye ku mutima. Abantu kandi baba ari abantu bazi kwifotoza cyane ku buryo ifoto zabo utazitandukanye no mu buzima bwabo busanzwe. Ni abantu baseka bitabavuye ku mutima, ariko ku rundi ruhande bakaba banashobora gukura umuntu mu isoni kubera ko nko mu gihe umuntu avuze ikintu kidasekeje handi nta muntu n'umwe waseka. Abangabo bo kubera ko n'ubundi guseka atari ibintu baha agaciro baseka rwose bakaba banatembagara nyamara bitana bavuye ku mutima. Abantu bacyenda ni abantu basekana urukundo
ku buryo barimo baraseka bineza cyane umuntu wese uraho. N'abantu rero bazikumva cyane bagenzi babo bakaba bumva yuko nta kintu na kimwe mu buzima gishobora kuba kigoranye. Bene bano bantu bateye gutya bakaba banashobora kwisetsa bari nko mu cyumba cyangwa se kuri telefone cyangwa se bakanesetsa bari mu rugo bonyine nta n'undi muntu n'umwe uraho ngaho. N'abantu nabo rero bamaze kubona yuko ubuzima bwo ku isi ari ibintu byoroshye cyane, nta kintu na kimwe bapfa gufata nk'ikintu gikomeye cyangwa se cyabuze umunezero. Abantu bacumi rero niba abantu mu byukuri batajya baseka ariko kandi bagahora baseka mu buzima bwabo, nta na rimwe wapfa kumubona yasetse yimuvuye ku mutima. Ibintu byose akora akaba bikora mu buryo bwe, ntabwo ajya yita ku bitekerezo by'abandi bantu, nta n'ubwo yewe n'ibitekerezo bye nabyo ari ibintu h'agaciro cyane. Ni umuntu ufite imiterere itangaje y'ubuzima kandi akaba ari umuntu useka nk'aho ari umuhango. Ajya kumera nk'uriya muntu twabwiye ku mwanya wa munani ariko uyu nguyu ku mwanya wa cumi we. Ikintu gitangaje kuri we ndetse abantu bose bakunze kwibaza ni uburyo ushobora gutekereza igihe wamubonye arimo guseka yimuvuye ku mutima rwose ukakibura. Impamvu nuko inshuro zose yasetse cyangwa se inshuro zose yamwenyuye yabikoze nka formule cyangwa se umuhango rwose atari ibintu yari yatekerejeho kabiri. Bene bano bantu bateye batya n'abantu rwose batangaje mu buzima bwabo, kugira ngo uzabone yaguteze amatwi arimo arakumva bikaba ari ibintu bigorana cyane. Uyu muntu wa cumi rero akaba ari umuntu utangaje, aho bizakugora cyane kuba wazamubona arimo guseka yatembagaye kandi yasekejwe n'ikintu kizima. Tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu cya none, twareberaga hamwe ibijyanye n'imyitwarire yawe bitewe n'uburyo wicara iyo wagiye gusura abantu ndetse n'ibijyanye n'imyitwarire yawe bitewe n'uburyo usekamo. Ntuze kwibagirwa kudusangiza ibitekerezo bitewe n'uko ubyumva, nkaba kandi ninagushimira witwa abanye muri kino kiganiro. Wakoze cyane, uri kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora? Ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko uwo ari we wese ko uyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko uwo ari we wese inshuro imwe. RedBlue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire
abavuza ubukwe. Uvuza ubukwe bwagenze neza, abavuza amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuza amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori. Abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbara nkuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'ingingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD Taraz? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. RedBlue JD.